Se Aho turarana. Turarana. Wese ufite neza ahetse kibarasheshe isubishinyije kuri marenga ko muno kakayengo cyangwa keri bamu Wabushera wagitera we. Urambwira gute? Ariko mana yanjye, ariko nk'iyo wicaye aho ngaho unekeza uba ufite. Ndicara, ntabwo ndi Ufata iwawe. Amafaranga yose ushyira muri urwo rufu rwawe, ushyira muri urwo rufu rwawe, imisatsi yanyereyeho, ntabwo bimeruka kujya muri salo. Wowe ubyibushye nk'udatekereza, wagira ngo ntabwo tubazi. Ntunga kimwe washano. Ishyano ni wowe. Ishano rigenda gushaka kuko. Umva ye, mbese birakaza ku buryo umva inshingano zawe waje uzizi. Inshingano zanjye guha amafaranga. Ayo mafaranga yo guhaha n'ayo kujyana muri Ntabwo ujya salo. gukoresherezwa. Turi mu gihe cyitwa ngo hagati n'umugore twuzuzanye. Twuzuzanye. Njya gushaka agace kareke. Umva ye, ariko wari umva wigize Funga inshinga kinwa. Ariko ibyo ntibyo uri kumbwira. Hey, ariko mana yanjye, waranyobeye. Umva, narakubwiye ngo ngende kamubwire, niba utabishoboye uzambwira nshaka abagabo bafite ikofi bazi kubikora. Ninde se wakwemera utogosha ishakwa? Ibyo se birakaze inshakwaho? Umva, nakuramo ishati dusanga nazo ufite. Njyewe Babimbwiye. Uzaperere. Oya, kuramo iyi shati se, kuramo iyi shati. Turarana. Inde se? Aho turarana. Turarana. Wese ufite nkeya ahe kibarasheshe isubishinyije kuri kakayengo cyangwa keri bamu nzu. Wabushera wagitera we. Urambwira gutyo yakurikira nk'inyangaruhu. Namaze kare ibibaro bije gahamba. Tunga kinwa n'umuntu utiborora. Namaze Yakora umunsi iki? Uriborosa. Njyewe wajya gushinja ushakwa. Ko kimeze. Aricyo nagukoreye. Eh. Ahubwo wenda reba nkabona cyo n'igitara kiba mu gitara cy'agatara ngo ko babanza. Gahambirwa ko kimeze n'abatwagira ngo ni ibikobokobo by'indege. Ko kimeze. Ari ikintu ugenda. None wakinaga komedi. Dore yewe. Wakinaga komedi. Nakinakomeye, ntabwo rero nakamenya kuri intumbi wanyegerawe, wanyegerawe wacyone kigenda mu makabutura wagira ngo ni umugabo. Ndi umugabo ukomeye cyane ushikamye, warebye urakunda. Ushikamye. Wabushera wagitera we, wanyangaruzi we, wamabi. Nuri bajya ngo ni kamambiri y'abayede. Kandi reka nkwereke, fata mikorofone. Dore Ndavuga. yewe. Ndavuga. Ko kimeze. Ndavuga. Umutwe wagira ngo Mbere y'ibindi byose uzabanza wiboroke. Ziba. Utoborwe n'umunwa. Ziba. Aha amatwi. Ndavuze ngo ziba. Amatwi warayatoboye. Ni amatwi. Ushigaje umunwa. Atobora iyo nywa yawe. Ni wowe. Gahambirwa. Kakanyo. Ariko mana yanjye, ande se wowe gucirana. Wahenewe. Umva. Funga kinwa. Henere bene wanyu. Wajyana bugiye kinonga. Ni amazi umusatsi wagira ngo uhereka gusakuza ryane. Ngewe. Wowe. Ngewe ufite ubutumwa wawe. Dore ye, uyu se wawukura he? Wajyana iryana ryaje. Yo, ko kimeze. Wagira ngo ni igitare. Reba ukuntu kimeze yewe, ko kimeze cyone kireshya nk'igihugu cyatsinzwe kikaza cyemera ku wowe ntabwo wadenze ivi. Wowe. Wowe. Reka nkubareke n'abakobwa b'abanyarwanda kuko uri mu Kigali, nta nubwo uri mu Rwanda. Ubwo nabwo zibaba bro. Ibo bari- Utazamenyera. bari- Utazamenyera. Bambara agashuwashuwa. Ni amazi. Agashuwashuwa. Ni amazi, we ntabwo nkakwanika. Iyo menyo itajya yiborora. Ni amazi. Ubu rero ukuntu. Ngare katurebe. Dore. Katurebe ibyo by'inyoni byabaye umuhondo. Reba, wagira ngo ibyawe. Reba benyanya uzabaze. Bashari, reka nkubwire mwana. Kimeze. Reka nkubwire wa. Amazuru wagira ngo ni ibihombo. Wabushera we, wabusheruka bw'igatogi. Ko kimeze, umva, gifite n'amazuru wagira ngo ni imyenge ibiri y'ikariso. Niyo yawe nyine. Uzamenyera ko niyo wagira Ntabwo yagorera ugiye gushinja icakwa. Ni amazi, ngaho se reba, reba. Ubu nacyo. Wese wakuyemo ishati Ubu ukareba. nacyo kiri ibishakwa. Cy'amazi nagiteye produit we. Nta produit. Nagiteye produit. Warakidefinisha. Nakidefirije. Ntabwo nawe wabaye utajya ubyara. Ni amazi. Yewe utajya ubyara, ujya n'ikintu kiri aho. Ibyara se Yitenje. Warandogoye, warandogoye none. Ntabwo uri umwana. Nose kuba cyunekerereza wowe mbere mu Ni mubiri. uko ndiko bikoze inshuti zanjye. Inshuti zawe. Umva, umunwa wubaka etaje, uzafatira ejo. Wese ibyo bakuvugaho ni bike. Ntabwo mbyara, namaze niba nabyara ubusitani mbese birakureba, ntabwo mbyara nawe. Guhindura ibicuku byarakunaniye. Ibyo birakureba, wabaye amafaranga, imwe amafaranga. Kwidefiriza byarakunaniye. Yaradefinije we. Umuntu wagira ngo ni Uzabaze. Champagne. Na ehe. Amaso wagira ngo urumogi rwinshi. Ariko reka nkubaze, wanyweye mu ngani ukuntu mbonyereye mu kanwa? Ariko nayiguriye. Ukuntu mbonyereye mu kanwa. Wanyereye wanyweye ni wowe, utajya wiborota. N'amazi. Wanyera utajya wiborota. N'ibitwi bibi wagira ngo ni ibikoko. Wagira Wagira ngo ni amatwi. y'indege. Inyangaruzi urayizi? Inyangaruzi. Ni mu mereke kimwe muranasa, wowe utari inyangaruzi. Amaguru wagira ngo Wowe utari inyangaruzi. N'amaguru wagira ngo nayingamiye. Ayanjye we. Oh, reka urukireba. Burya abana bashaka. Kirareba nk'urudagara rwatobaye ishashi, ariko Nita meya. Indese wakubona ugenda mu nzira wagira ngo uri za magambo. Ishati wagiye kubishaka utanga. Mwiriwe neza. Mwiriwe neza, muyobozi wacu.